Nibyo tuza abantu mwese mudukurikiranye muhereye mu bice bigiye bitandukanye cyangwa se mu mande z'isi zigiye zitandukanye. Turagarutse nanone turacyari ku itariki 12 z'ukwezi kwa kabiri umwaka w'ibihumbi 2026 n'amakuru mu Kinyarwanda tubagezaho yibanda kandi agaruka kubiri kuvugwa ku butaka bw'uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kuri mikoro muri kumwe na Bosco Mutaramu cyane. Iyi ni Regional Info, kanda subscribe cyangwa se sabone n'ubutarabikora kugira ngo mu by'ukuri turusheho kwaguka. Ibitekerezo byawe cyangwa se inyunganizi ni muri comment, hanyuma ubundi reka dukomeze n'amakuru. Nyuma yuko ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma kuri ubu imirimo yo kugifungura irimbanyije, ndetse bikaba byemezwa ko indege ya mbere yamaze gukandagira kuri iki kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma cyari kimaze umwaka wose urenga nta ndege ihakandagira. Hari ubwoba yuko ibikorwa bya M23 bishobora kuba bigiye gushyirwa ku iherezo, ndetse kandi ibi bigasobanurwa mu ngingo imeze gutya. Hari amakuru avuga ko mu by'ukuri nyuma yo kuva mu mujyi wa Goma mu bikorwa byo gutembagaza no gushyira hasi M23, haraza guhitakurikiraho umujyi wa Bukavu wamaze guhinduka mu by'ukuri ikiraro cy'abarwanyi ba M23 bambukirizaho bagenzi babo, cyangwa se mu by'ukuri gikomeje kugenda uyu mujyi wa Bukavu ukomeje kugenda nyine uba ikiraro kigeza abasirikare ndetse n'abarwanyi b'umutwe mu bice bigiye bitandukanye nk'uko biri kugaragara, dore ko guhera ku itariki 10 z'ukwezi kwa kabiri 2026 hari kugaragara imibare myinshi y'abarwanyi ba M23 baca muri bice berekeza aharimo Nyangezi. Icyakoze amakuru avuga ko Wazalendo ndetse na Fardc n'igisirikare cy'Uburundi FDNB bari gukubita agatoki ku kandi bavuga bati baraducitse izi diploma militaire, aho bavuga ko bashaka guhagarika ibi bikorwa by'inyishyamba zo mu mutwe wa M23 kugeza mu by'ukuri bavuye cyangwa se basotse burundu hano muri uyu mujyi wa Goma ndetse na Bukavu, by'umwihariko nyuma yuko basowe mu bice bya Uvira. Muravuga ko imikoranire mu ifungurwa ry'ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma mu by'ukuri isa nkaho igikomeje, ariko bitaremezwa neza niba ariyo tariki yo gufungura ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma, cyangwa se bishobora kuba amahirwe nanone yo gufungura ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma. Jean Pierre Lacroix ndetse n'abamuherekeje bageze i Goma, aho mu by'ukuri yari ategerejwe cyane ku bwinshi na benshi kugira ngo habeho gusuzuma uko bihagaze. Reka mu by'ukuri twimatatire tudondosha nta gutinda tureba uko byifashe, duhere n'ubundi hano mu mujyi wa Goma mbere ko twerekeza muri Kivu y'Amajyepfo mu mujyi wa Bukavu. Byo nababwiraga rero kuri wa 12 z'ukwa kabiri 2026 mu mujyi wa Goma nibwo hari hategerejwe kandi ko agomba kuhagera nta wundi ni Jean Pierre Lacroix, nuko ibitangazamakuru bigiye bitandukanye dukesha amakuru birimo radio Okapi bitangaza. Umuyobozi w'agateganyo wa MONUSCO ategerejwe Goma mu rwego rwo gushyigikira igenzura ry'agahenge n'uburyo kubahirizwa. Ubuyobozi bwa MONUSCO, ingabo z'umuryango w'Ubugesera mu butumwa bwo kugarura amahoro no gutuza muri Repubulika Demokarasi ya Kongo bwatangaje ko Vivian da Pierre uhagarariye by'agateganyo umunyamabanga mukuru wa Loni akaba n'umuyobozi w'agateganyo wa MONUSCO aragira uruzinduko i Goma kuri akandi tariki 12 Gashyantare, ndetse bikaba byari bitegerejwe ko abarimo Jean Pierre Lacroix nabo bashaka kugera muri aka gace. Uruzinduko ruje nyuma y'ibiganiro byabaye hagati ya MONUSCO n'inzego z'ubuyobozi bwa leta ya Kongo, rukaba rugamije gutegura ndetse no gushyigikira uburyo bwo gukurikirana no kugenzura ishyirwa mu bikorwa ry'agahenge CCRF. Vivian da Pierre aragera ku kibuga cy'indege cya Goma akoresheje indege, bikaba ari intambwe ikomeye kuko iki kibuga cyari kimaze igihe kirekire kidakora neza kuva muri Mutarama 2025 nk'uko MONUSCO yabitangaje. Mu ruzinduko rwe aragirana ibiganiro abafatanyabikorwa batandukanye bo muri aka gace kugira ngo harebwe uko hashyirwa mu bikorwa ingamba zifatika zo gukurikirana ndetse no kugenzura agahenge. Hari inshingano yahawe n'akanama karoni gashinzwe umutekano hakurikijwe umwanzuro 2808
wo mu 2025 w'akanama ka Loni gashinzwe umutekano MONUSCO yemerewe gufasha mu ishyirwa mu bikorwa rya gahenge karambye. Iyi nkunga irimo ubufasha bwa tekinike n'ubw'ibikoresho buhabwa inama mpuzamahanga ibiyaga bigari binyuze mu muryango wagutse uhuriweho ushinzwe kugenzura. Vivian Viva Daper yagize ati ndajya igoma gushyigikira imyiteguro yo gukurikirana no kugenzura gahenge mu bufatanye bwa hafi n'inzego zashyizweho zishinzwe kubahiriza ndetse no gukurikirana gahenge zirimo na EGVM. Kubahiriza ubusugire bwa Kongo, MONUSCO yongeye gushimangira ko inkunga yayo mu gukurikirana no kugenzura gahenge izatangwa hubahirijwe inshingano yahawe n'akanama ka Loni gashinzwe umutekano kandi yubahiriza byuzuye ubusugire bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Aha ni imbere gato dore ko ubu amakuru agezweho avuga ko ku nshuro ya mbere mu gihe cy'umwaka umwe ushize kajugujugu ya MONUSCO yongeye kugwa ku kibuga cy'indege cya Goma nyuma aho cyari kimaze igihe gifunze kubera intambara. Ibi byabaye rero kuri wa kane tariki 12 Gashyantare nk'uko ndimo mbikubwira. Muri kajugujugu niho hari harimo Van de Perre, umuyobozi w'agateganyo wa MONUSCO wari waje mu rwego rwo gushyigikira ibiganiro by'amahoro biri hagati ya leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'umutwe wa FC23 mu rwego rwo gukura ibisitaza mu nzira ndetse no gushyiraho mu by'ukuri inzira nziza n'umwuka mwiza mu gukomeza ibiganiro. Akigera Goma, Vivian yagaragaje ko ari ikimenyetso cy'icyizere, yibutsa ko ku itariki 26 Mutarama 2025 ariwe wari mu ndege ya nyuma yageze ku kibuga cy'indege cya Goma mbere yuko gifungwa. Yavuze ko kuba ariwe wari uri muri kajugujugu ya mbere yongeye kuhagwa ariwe uri muri kajugujugu ya mbere yongeye kuhagwa ari intangiriro y'ikorwa ry'ibikorwa bigamije kongera gufungura boro icyo kibuga kugira ngo gifashe abaturage. Yasobanuye ko uruzinduko rwe rugamije kuganira n'impande zitandukanye bireba hagamije guteza imbere ishyirwa mu bikorwa ry'ingamba zerekeye gukurikirana ndetse no kugenzura iyubahirizwa ry'agahenge hagati y'impande zihanganye. By'umwihariko hashingiye ku mwanzuro nimero 2808 w'inama y'umutekano n'umuryango w'abibumbye, MONUSCO ifite inshingano zo gushyigikira gahenge karambye ibikorwa binyuze mu ruhare rwayo muri mechanisme zayo ari wo rwego ruhuriweho rushinzwe kugenzura iyubahirizwa ry'agahenge. Muri iyo gahunda hateganyijwe kohereza mu minsi iri imbere itsinda rya mbere ryo gukora igenzura ryo mu kirere mu gace ka Uvira. MONUSCO yashimangiye ko inkunga itanga muri uwo murongo w'ikorwa ry'agahenge ari inshingano yahawe n'inama y'umutekano kandi ko ikorwa yubahiriza byuzuye ubusugire bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uruzinduko rw'umuyobozi w'agateganyo wa MONUSCO Igoma rwabaye nyuma yo kugisha inama no kuganira n'ubuyobozi bw'igihugu cya Kongo nk'uko aya makuru atugera. Bivuze ngo ibyabaye byose mu by'ukuri leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yari ibizi cyangwa se yabibonaga n'ubutumwa nyine ni ibintu yari ifiteho amakuru. Ibi rero ngo mu by'ukuri bikaba byari bisa nkaho bitegerejwe cyangwa se ari intambwe yari itegerejanyijwe amatsiko. Viva niwe wahagutse bwa nyuma cyangwa se niyo indege yari arimo niyo yavuye bwa nyuma ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma. Aho iyi ndege rero ikihava ikibuga cy'indege mpuzamahanga cyahise gifunga. Akagira ati rero kuba mu by'ukuri indege yanjye nanone nyuma y'umwaka wose ariyo yongeye guparika kuri ikibuga cy'indege bishobora gutanga isura n'ishusho ngenderwaho ivuga yuko cyangwa se yemeza ko mu by'ukuri iki kibuga turi mu murongo mwiza wo kuba cyafungurwa. Ikindi ashingiraho aravuga ati kugeza uyu munsi hejuru y'ibyo ngibyo ati turi mu mujyo mwiza wo kureba niba ibi biganiro bikomeje kuba hagati ya leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byatanga umusaruro mu by'ukuri cyangwa se byagera ku ntego yabyo. Ati mu gihe byaramuka bigezweho rero cyaba ari ikintu cyiza cyane mu by'ukuri kigezweho cyagirira umumaro abatuye utu duce. Ibi abivuze cyangwa se abitangaje mu gihe binavugwa ko mu by'ukuri Kinshasa ndetse n'umutwe wa 23 n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi ngo abategerejwe ibiganiro mu by'ukuri nabyo birimo gutegurwa hano imbere mu gihugu. Ibiganiro bigomba kubaho hanyuma rero
ni ibiganiro byitezwemo abayobozi bagiye batandukanye. Uyu rero akaba mu by'ukuri amafoto cyangwa se amashusho amugaragaza ari kuri iki kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma, yamaze kujya gusesekara hanze. Ni imodoka nziza rwose zo mu bwoko bwa Range Rover ziriho ibirango bya UN zimugaragaza ari mu by'ukuri hano mu Goma, nazo zikaba amafoto ndetse n'amashusho yazo yamaze gushyirwa ku karubanda. Ngira ngo ubwo rero muribo murabyumva, uyu madamu Vivant yamaze rero kuba yagera ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma. Ibintu byo kwishimira cyane cyangwa se indi ntambwe mu by'ukuri ishimishije yongeye guterwa, by'umwihariko kandi igizwemo uruhare mu by'ukuri igizwemo uruhare rwose mu bigaragara n'umuryango w'abibumbye. Ni ikintu cyiza cyane kigezweho ndetse bitekerezwa ko kizagira ingaruka nziza, ariko nubwo biri gukorwa gutyo, nubwo bimeze gutyo, Bukavu ho ntabwo byifashe neza. Uti kubera iki? Abarimo Wazalendo nk'uko natangiye mbikubwira barimo gukubitira mu by'ukuri agatoki ku kandi, aho bavuga ko ibiri kuba muri uyu mujyi wa Bukavu bishobora kuba biri gutegura cyangwa se bisigura intambara ikomeye cyane y'urugamba simusiga karundura karabutaka rushobora kuba rwaba ahangaha muri ibi bice. Mbere ko ngugezaho itangazo rimaze kugenerwa itangazamakuru na MONUSCO, reka manze nkwibwirire amakuru ari guturuka Bukavu ahangaha biravugwa ko mu by'ukuri M23 irimo irahifashisha nk'ikibanza irimo iracishamo mu by'ukuri ingabo cyangwa se irimo iracishamo abarwanyi bayo barimo berekeza aho bita Nyangezi. Ubu rero ngo hakaba hari imipangu iri gutegurwa n'abarimo Wazalendo bari no muri duce twa Nyangezi, dore ko mu by'ukuri bivuga ko misozi ya Nyangezi aba basore bahagaragara cyane ku bwinshi, ngo bikabazaba bigamije cyangwa se bikazaba ari muri gahunda yo guhagarika urwo rugendo. Bivuga ko hashobora gutegurwa ambushi cyangwa se ambuscade ikomeye cyane ishobora kuba mu minsi iri imbere, mu by'ukuri ishobora gutuma M23 igira ibihombo bikomeye cyane. Mu mashusho rero ndetse n'amavideo akomeje gufatwa n'abaturage aragaragaza benshi cyane rwose mu by'ukuri mu barwanya 23 binjira abandi banasohoka muri uyu mujyi wa Bukavu. Aho rero ni Bukavu, ngira ngo murumva naho uko bimeze cyangwa se uko byifashe. Turaza gukomeza kugenda tumenya cyangwa se dukurikirana akantu ku kandi tumenye ese mu by'ukuri bihagaze bite, bimeze bite cyangwa se byifashe bite mw'abantu mwedere ko mu by'ukuri amakuru abakomeje kugenda yisukirana. Nagira ngo bateguze ko Bukavu mu by'ukuri dukurikije ku makuru ari kuvugwa hashobora kuba haba ibintu cyangwa se habera ibintu bidasanzwe muri iyi minsi iri imbere biturutse ku biri kuhabera, biri gukorwa n'abarwanya wa 23 kugeza kuri ubu ngubu. Reka n'ubundi tugaruke kuri aya makuru agaragaza mu by'ukuri ko imirimo y'ifungurwa ry'ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma ishobora kuba igiye gushyirwa ku iherezo. Ni mu ntara Kivu y'Amajyepfo, abasirikare ba Fardc, ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hamwe n'abarwanyi yitwara gisivile izwi nka Wazalendo bari ku rugamba mu majyepfo y'iyo ntara, batangiye guhabwa mu by'ukuri ishimwe ritangwa na leta ya Kongo. Ibi ngibi rero bikavuga ko bishobora kuba byabafasha mu by'ukuri kugera ku ntsinzi, nk'uko bitangazwa n'isoko ryo muri Minisiteri y'Ingabo. Itsinda ryoherejwe aho imirwano iri kubera ryatangiye muri iki cyumweru gutanga ayo mafaranga ku basirikare b'abarwanyi bari ku murongo wa mbere w'urugamba. Igikorwa cyo kwishyura kiri gukorerwa ku mirongo itandukanye y'urugamba rwo mu majyepfo, hagamijwe ko aba bose babona ayo bagenewe, nukuva agahimbaza mushyi mu by'ukuri kategwa na Fardc. Umwe mu basirikare wari uri ahazwi nka Puezero yagize ati maze imyaka 14 ndi mu gisirikare, n'ubwa mbere mbonye ishimwe y'amadolari 325. Felix Kisekedi ni umunyagihugu nyawe yagaragaje ko iki gikorwa ari gishya kandi gifite igisobanuro gikomeye mu buzima bwe bwa gisirikare. Ku ruhande rw'abarwanyi ba Wazalendo nabo batangaje ko batangiye kwishyurwa. Faustin Mugugu, umwe mu bagize umutwe w'ubwirinzi bw'abenegihugu, yagize ati nta kurobanura kwabayeho,
nahawe amafaranga angana n'aya bagenzi banjye ba Fardc, ni ukuvuga amadolari 125. aya mafaranga azamfasha gukemura ibibazo by'ingenzi nk'uko iryo soko ribivuga. Isoko ry'amakuru, amatsinda ashinzwe gutanga ayo mafaranga yagabanyijemo amatsinda 6 kugira ngo buri wese ayahabwe imbonankubone kandi ntawe usigaye inyuma. Ikikorwa kigamije kuzamura morale n'umurava by'abari ku rugamba mu gihe umutekano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ukomeje kuba mubi, aho imirwano ikomeje hagati y'ingabo za leta n'umutwe wa M23. Ngira ngo murumva kabisa ko abasore ba Fardc barimo barahabwa mu by'ukuri icyo twakwita nk'agahimbaza musyi. Akangaka rero kagomba kubongerera morale. Abari puweze bose bamaze kuyacakira, baravuga bati aya ni amateka bayate, none ibyo tugiye gukora mu by'ukuri ati kandi ibingibi turetse n'ibindi biragaragaza mu by'ukuri ko twitawe kandi igihugu kizi neza kandi gishigikiye ibikorwa by'ubwitange ndetse n'urugamba turimo umunsi ku wundi. Ni itangazo rero rigenewe abanyamakuru ryashyizweho ahagaragara na MONUSCO, naryo ngira ngo turigarukeho. Ni ubutumwa bw'umuryango w'abibumbye bushinzwe kugarura ituze muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Byifasha bite rero? Iri tangazo rivuga ko ngo umuyobozi w'agateganyo wa MONUSCO Madame Vivant Van de Pierre aragira uruzinduko Igoma mu rwego rwo gushyigikira imyiteguro ijyanye no gushyira mu bikorwa agahenge hagati y'impande zihanganye. Ni inyandiko ya page imwe. Iri tangazo ryasohotse Kinshasa ku itariki 12 Gashyantare 2026, rivuga kandi riteguza ko Madame Vivant Van de Pierre usanzwe ari numwe idasanzwe umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye by'agateganyo ndetse akaba n'umuyobozi wa MONUSCO by'agateganyo arasura Goma nyuma yo kugisha inama ubuyobozi bw'igihugu cya Kongo. Uruzinduko rwe rugamije gufasha mu bikorwa byo gukurikirana no kugenzura iyubahirizwa ry'agahenge. Byari biteganyijwe ko azagera ku kibuga cy'indege cya Goma akoresheje indege. Bikaba ari intambwe ikomeye kuko hari hashize igihe kirekire indege zitahagera kuva muri Mutarama 2025. Muri uruzinduko bivugwa ko aragirana ibiganiro n'abafatanyabikorwa n'impande zose bireba kugira ngo banoze ingamba zifatika zo gukurikirana no kugenzura agahenge. Iri tangazo rigaragaza ko hashingiye ku mwanzuro wa 2808 wo mu 2025 w'inama y'umutekano w'umuryango w'abibumbye, MONUSCO yemerewe gushyigikira ishyirwa mu bikorwa ry'agahenge karambye. Ibi bizakorwa binyuze mu nkunga ya tekinike n'ibikoresho iratanga mu bufatanye n'inama mpuzamahanga y'akarere k'ibiyaga bigari ICGR, hakoreshejwe urwego ruhuriweho rwagutse rushinzwe kugenzura ibahirizwa ry'agahenge EGVM Place. Madame Vivant yavuze ko agiye Igoma gushyigikira imyiteguro yo gukurikirana no kugenzura agahenge mu bufatanye bwa hafi n'inzego zashyiriweho kubishyira mu bikorwa zirimo uru rwego rushinzwe gukurikirana igenzurwa ry'imipaka. MONUSCO yashimangiye ko inkunga yayo muri ibi bikorwa izatangwa hakurikijwe inshingano yahawe n'inama y'umutekano kandi yubahirize byuzuye ubusugire bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. MONUSCO ikomeje ibikorwa byayo ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu gihe nyamara igihe yagombaga kumara cyongerewe kuko yagombaga gutaha mu mpera za 2025. Hanyuma rero iza kongererwa undi mwaka wose iri hano ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uyu mwaka rero uvuze iki cyangwa se usobanuye iki? Uyu mwaka uvuze ko hari ibikorwa bindi bigomba gukorwa ndetse kandi ni amahirwe nanone yo kongera kwigaragaza neza kwa MONUSCO kugira ngo niba ngombwa ibe yakongererwa igihe igomba kumara, ndetse binavugwa ko bitagarukira aho ngaho gusa kuko ubu MONUSCO yahise ihabwa n'andi mahirwe yuko igomba kujya muri Kivu y'Amajyepfo mu mujyi wa Uvira, ikajya gukurikirana ndetse no kumenya neza igenzura ry'umujyi wa Uvira nk'uko bivugwa. Ibi byanifujwe n'uruhande rwa 23 byumvikana ko n'inyeshyamba ziri ku ruhande rwa MONUSCO ndetse n'uruhande rwa guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nabo bakaba baragaragaje ko ibyo nta kintu na kimwe bibatwaye cyangwa se ntacyo bibakozeho, ari ikintu cyo kwishimira. Ukabumva ko rero mu by'ukuri hakomeje kugenda haterwa intambwe zose zishoboka zishobora gutuma habaho amahoro ndetse
n'umutekano rero mw'abantu mwengira ngo murabyumva uko byifashe. Namwe mu makuru yaragezwe rero kugeza kuri ubu ngubu kuri tariki ya 12 z'ukwezi kwa 2026 nge na Bosco kuri mikoro ya Region Info, ari nako mbwira abantu gukomeza gukanda subscribe cyangwa se sabone kuri Region Info, mukanyarukira no kuri Barore TV. Ngira ngo mwabibonye ko noneho uraza kureba inkuru twashyize mu masaha mu gitondo, uraza guhita bikorera kutubona cyangwa se mu by'ukuri wandikemo Barore TV uraza kuhita utubona. Ni iby'ingenzi rero, ni iby'agaciro gukomeza kubana namwe. Mwakoze cyane kudukurikirana kugeza kuri uyu munota. Munyemere rero dusubire mu masaha ari imbere turibana none ibindi biraba bigezweho mu by'ukuri hano ku butaka bw'Uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Turibaza nyuma yuko indege ya mbere ikanagiye ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma, hagiye gukurikiraho iki, harategurwa iki? Ibyo byose turakomeza kubirebera hamwe.